Yaba yanabonye porno. Komeza tubwire iyo nkuru. Ese wowe wakize gutanga kuko inyuma wanjamwa wo kuri n'igihone nawe? Nta makuru mufite, abagabo banyu bazabacika. Wowe uhennye hariya ku gikuta ukiga gutanga k'inyuma, wabiki? Ntabwo wakemera ukajya na hariya ku kibambasi ukihangana. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Numiwe niko wavuze. Kubera ko umuyobozi w'uruganda azayobora abantu 5000 bahembwa imishahara itandukanye, bakora imirimo itandukanye, Ntibagwane. ntibafimane. Ariko wowe uyoboye abanyamwuka ariko bakagwana, yani aho bipfiriye ni muri leadership. Wagize se ngo ni ugusenga Ntabwo buke? ikibazo ari amasenge. Hari ukuntu abagore bagira rinye, kandi nyabona umugore w'iki? W'umugabo asize umugabo mu nzu. Asize umugabo mu nzu, ajya N'abana gusambana n'umunyamahanga. ashaje. Umunyamahanga nawe ati: "Reka nze nkwerekesha." Reka nkwereke- Ati: "Reka nkuziture." Nkwereke Ati, baravuga ngo, itandukaniro. "Ndashaka kukwerekana itandukanye, ntimuzanatumenyere n'undi muzi." Umugore ajya nka hariya kuri mufite n'agatuza, aramurongora, ivu ribura agatebo. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Tirizi bivuyemo. Ah, yego, arongera ati: "Ariko abagabo nkamwe muracyabaho?" Ati: "Dusubire." Arias nuko hari ukuntu ngo bajya bagira amahanga ngo ni uduturu, ngo mukunda uduturu mango, ngo ni tungahe, ngo urakubita tungahe. Gakubitwa n'inkuba. Aramubyasura akanyuma, arangije asunika, asunitse atya. Hari ukuntu bagenda bagasunika, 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 baba bameze nk'abari kubagisha inshuro ye. Aragenda arasunika, arasunika, mu kugarura azana matirisi ayizirika atya. Ikintu cya mbere abagabo bakunda imibonano mpuzabitsina. Oh, yaratubeshyeye buriya. Uretse gato, bakunda imibonano mpuzabitsina n'abantu batasezeranye, batari ababo, ijagajaga n'ijabirira. Hari umugabo, hari umuntu wubatse wari wagutereta? Iya, cyane. Ibyo ngenda nabikunda cyane, kwivuruguta mu nkundo z'abandi nkabyivangamo. Ariko uzi abantu bari singa ukuntu ibintu by'abantu tubikunda? Ubona inkundo z'abandi zimereye neza, ukumva wabijagararamo. Ariko njyewe ma, niba urukundo rwawe na mugenzi wawe rwarabananiye kurufata, njye nkiyizira bikemera, urambaza iki? Uranzizi yewe rwose. Nimura nawe ufite nimura na runaka ari kumwe n'umuntu bakundana, nanjye nkabona nabyivangamo bigakunda. Ikibazo si njye, ikibazo nimwe byarananiwe kumvikana. Ariko urumva nawe uba ugiye kubafasha ubatije umuhoro wo gusenya. Mugabanye uburaya. Gahanguka umutima. Hari abagabo babikora nzi ariko biyubashye, agenda akabikora agataha mu rugo yaboroshe. Gusambana, uri kumva, icyo ni icya mbere. Kurya no kwituma. Yewe, ukuri musambanaho biragatsindwa, umwanzi unyangara agapfa atarangije. Nta kazi afite. Akazi kariya ko kwirirwa we na rufendeke bambaye nk'abakobwa, ngo nawe ngajya undebera igo, ngo nagaze aho ngo bamurongora, ngo rufendeke igo. Nisi nagasobanura filime. Njyewe ibaze ko filime ze njyewe na cyokoza filime ngiye kenshi nkunda kureba, iyo narebye filime isobanuye, ndeba filime ya Rocky. Ni munyangire nyine, kubera ko nta ngo munyangire ngo njye Junior ntacyo yiyunze dupfa. Nanjye. Nta kintu njye dupfa na Junior man. No se mbere yewe Junior ntabwo oya, turi Byton, kuri level imwe ku buryo twagira icyo dupfa. Byton. Erega upfa n'umuntu ikintu. Gusa Junior uramurenze. Ahubwo se muriye na Junior bite byawe? Njye Junior duhuriye he? Uramurenze. Wambwira ikintu se ahubwo Junior njye duhuriyeho? Ariko mwese muri aba celebrities. None duhuriye kuki? Duhuriye kuri no mikoro yonyine. Ariko mwese muri muri lifestyle ibyamamare. njye nta kintu ngiye. Mwese muri ibyamamare. None niba turi ibyamamare rero, sawa rero, hama hamwe hashya. Ariko umuntu ujunyosha afite ibibazo nk'ibya nyina wa bizuru. Twari uzi ngo ubuyobozi bwarabikemuye. Cyakuramo njyewe. Ntabwo nakubonye, ntabwo nakubonye. Warambo. Ntabwo nakubonye, uri kumburanya iki? Nongere nkwe kugira ngo unyereke se? Nyereke ikizenyerezo mu mujyi unyereke. Duhuye twese twambaye Ndakwiyamira kimwe, undi munsi. kuramo ndebe. Umenye ibyawe. Cyakuramo Umenye ndebe. ibyawe, ureba se, ureba icyo. Reba ukuntu ngize. Kabona ibaye izuba rireze. Turebe. Shaka Shakuramo turebe. Niba ushakura amaso y'Imana akuramo izuba. Enye warakuze. Nanjye wavuze ko wabonye akarongo, nta kibazo. Reka nanjye ngira icyo mbona, reka nzavuga. Ubona iki? Wambwiye ko wabonye iki? Wowe ushaka kubona inkoni y'abasekirite. Mbona iki? Cyakuramo turebe. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe. Wagahunguwe, bureka kumbeshyera. Njyewe nitambukiye ngiye koga, ndamubwira ngo waramutse, abaramutse nta n'ijambo ndasubiza, mwese amenaho amazi. Bihakane. Urumva kano gakungu? Bihakane. Uranyita agahungu njyewe? Nese. Ndavuze ngo mwese niceceke none. Umugabo uriya wirebye bara mu bagabo wowe. Umuntu w'umugabo mwanya ushobora. Nimba uri umugabo mutusubizanye n'umugore. Umugore akajya guceceka. Ceceka aho ngo. ngaho rero. Uragahungu. Ceceka aho ngaho. Ntabwo ndagahungu. Uri suhungu none. Ngaho nyine. Suhungu. Mwajya mumwubahana. Umuntu ushobora kuhagiza igitsina gore iminota irenga 50. Hey! Suhungu wowe. Ntukamenye yuko umupfakazi. Mu kazi. Abantu benshi bazi kuri TikTok mbyina, ariko ntabwo nkibishobora kubera ikibuno mbonye vuba aha. Njya kuzamuka ikibuno kikambwira ngo nsubiza hasi, nkavuga nti niho nkuboneye. Ubwo rero nimubona ndahimbaje si ubwirasi, ahubwo nkibonye vuba. Kugira ngo nzane umukobwa w'ikigihe ndi umusore, nazana umugore, nazana, kuko wa mukobwa nawe ni umugore. Ikibazo. Ni ukuvuga ngo iki gihugu nta mukobwa tugifite. Nta bakobwa, nta bose babaye abagore, nta mukobwa tugize. Ubushyuhe bwabaye bwinshi. Bwabaye bwinshi rwose, dufite nta bakobwa dufite, ni abagore bose. Nyine umuhungu w'umutima, I mean, umugabo w'umutima unkunda akankundwa akaza. Indakira kwera kwera. Akamake namvuga gutya narateze nawe. Ntawugeze uzeta? Jamais, ntabwo bigeze banetesha. Niyo mpamvu nshaka uwo mugabo w'umutima akankundwa akaneta. I can't wait. Pour toi, ma chérie, s'il plaît. Wiyumva gute, chérie? Ntiwanarize, nta na merci, nta ni we, nta sentiment d'amour ufise. Mpereza na nini, abandi bararyoherwa, we uri robot, ufise umutima w'icuma, wewe utagira ama sentiments. Toka.